Mama Giko muraho? Aha nahise. Nahingiye hariya kureba wa mama w'inshuti yanjye. Nanjye nkayoberwa. Se warabimenye? Biki? Nanjye nkayoberwa ubura yasigaranye. Umugabo wanjye. Vuguta umugabo w'abandi kuko ntago akiri umugabo wawe. Mushiki wawe. Komera cyane. Uracyaba? Umeze ute se? Sawa. Naje kukubaza ibyagaho. Ya gahunda ahubwo ngize amahirwe uraye. Ahubwo reka nze shyiramo agakota ahubwo nze. Gira vuba dusimbuke dore. None se wari umeze ute? Da. Gira vuba umubyizi ni wakare. Aho ngize amahirwe ndakubonye. Ikurangize ngo ugiye kumbera shaka. Abandi bo. Reka. Ewe. Tunyaruke tugereyo. Gira dusimbuke. Ahubwo se kagakoni se? Kuri ni ngombwa ra? Kuri ni ngombwa ko kwitwaza. Yashaje kugenda nagakoni utazatsikira muri imiringoto hepfo ahangaha nabonye yo kugenda umuntu asimbuka. Koti rye ryo mu ntoze. Niko. Ubu rero reka tujye kureba wa musaza aduhe amasuku. Niko bimeze. Reka twihute turebe. Dusimbuke. Ariko uriya mugabo nta mukira amereye nabi. Kugira ngo mabuja kugira ngo byari bigoye cyane. Ntabwo byari bigoye cyane nyine batumye dukera nisigaje gukora ariko naturangije. Bimeze gute se? Bimeze neza. Ariko isuko nibagiye ngo tuganire sidere mumbwira ahantu turuka. Wacu. Iwacu ni mu nce za hariya za Kamonyi nyine urimo ugana za Gitarama. Niko Kamonyi? Ni hafi. Mu nce nyine za Gitarama. Ni hafi. Ese ugira ababyeyi? Ababyeyi nyine ntabwo mbafite. Gusa nyine mfite umuntu wari warandeze niwe twibaniraga. Nta mama, nta papa. Nashaka kukubwira ko nshaka ko tuzajya gusura ababyeyi bakureze. Yabawe. Noneho sinzi noneho ikintu uriya mupapa wanjye azakora we. Ariko mabuja ikibazo mfite ni kimwe. Kubona nagiye njya kugenda nyine njya kuhava. Nahuye nawe mubwiye ndamucika. Ko nari nzi ko nindamuka mbimubwiye nawe mumucike. Ntabwo nari kuhava rwose. Ubwo si ntabwo azabigiramo ikibazo koko. Biragoye. Ariko nyine hari umuhungu w'inshuti yanjye wo muri quartier iwacu. Nyine twari inshuti tunanirirwa natuyana ahantu hose. Njya muhamagara nyine nkamubaza uko ameze akambwira ngo nta kibazo. Nyine nazamuhamagara nyine nkamubwira nyine akazamuka tukavugana amubwira yuko tuzajya kubasura. Kuzabanza umuhamagare umubaze noneho uzambwira utegura umunsi tujyeyo. Ahubwo se mabuja ko papa Jessica nakimubona yagiye. Papa Jessica arahari nuko agiye mu butumwa bw'akazi. Azaza vuba muri iyi minsi ashobora kuza isaha ku isaha. Najyaga nibaza ahantu yagiye bikanyura kubera ko nari maze igihe ntamubona kugira ngo wenda yaba yaragize ikibazo natubwire. Oya yagiye mu kazi ngiye turavugana. Ntacyo. Kagendere mu gikoni nyine
udashiririza uriya mukire yaramereye nabi ambwira uti umurima wanjye mwabisaza mwe uziko yatangiye kumbwira ngo ndi umutubuzi. umva sha isuka no kuhatakura ndakubwiye. ariko akamubwira tugiye kugera tumuhingire umurima we tuwuhinge neza mu minsi 3 nzamuhamagara mubwira iti ngwino uno murima we twarawurangiye mu gitondo ahubwo kumubwira ngo warangiye. uziko noneho yambwiye ngo ikintu cyane ubwoba uziko yambwiye ngo iminsi 3 nirenga cyangwa azamfungisha neza ahubwo se utundi ducerera tugusigayemo se. ahandi yasigayemo yamaye 10,000 asigayemo 15,000. aho ubundi Manuel rero uyu mugabo rwose yari gutuma ntasinzira muri iyi minsi kubera ikibazo cy'umurima we. ariko Imana ishimwe rwose ndio ndabona umurimo urarangiye. ya minsi yatubwiye ndabona ishize irangiye rwose. umva wako hatagatuza niko bimeze. ariko rero ndashaka kuzagura agacupa muri iyi minsi. umva kandi nabikubwiye twaduceri twasigayemo ntuzatugeza mu rugo. umva yakugura agacupa kuko ibintu uri mu nkorera ntabwo bibaho. isuka yawe kanze ngukwikire. isuka yawe nawe hari yabonye imbaraga nashyizemo. muturanye nawe isuka yaduhaye ko mbona uri gutuma umubyizi tuwucyurara. ndakubwira ati ni imbaraga nyinshi cyane. ntamenya ari ibaraga ufite se. yewe ni imbaraga nyinshi. ibaraga ufite biri gukura isuka. ibaraga ni nyabaki ni bwoko ki mu mwanya wanjye. umva ndakubwira ati wumve wowe sha uracyari umusore kabaraga karacyarimo. yewe ndakubwira aho ubundi umutuzi rwose turawucyuye yewe n'umurima turawurangije. aho ubundi yaramereye nabi rwose. shahu yewe karave bosi akira soma ku mazi. yewe ndabona uri muka. urabona ko ibyo nakubwiye ari kari twagiranye noneho yubahirije. bosi narakubwiye uti rwose harimo amabuye ari uyu murima wawe urakomeye rwose dore twazanye za suka bita amajago nizo zihashobora. ariko urabona ko ibyo twavuganye urabona ko nabishyize mu ngiro.